y'icyigisho cy'uyu munsi. Ubwo rero ngiye gutangirira kuri introduction kuri icyigisho cy'ubushize nk'uko nari mbivuze kugira ngo tubirebe mu buryo bwihuse, noneho bidufashe no kwinjira muri gahunda y'uno munsi. Ubushize twarebeye hamwe ibintu bya potentiel hydrogène, nuko aribyo mu magambo ahinnye pH. Tureba ko iyo pH mu by'ukuri ihera kuri 0 kugeza kuri 14 karindwi, tukaba twarabonye ari net. Noneho tukaba twarabonye ko amaraso ashingiye kuri yacu aba ari kuri pH ya 7.35 na 7.40. Iyo ngiyo akaba ariyo pH mu by'ukuri twabonye y'amaraso, kandi tubona navyo nakwita le prix à payer, cyane cyane iyo umuntu atarya neza, arya ibintu biri acide. Icyo gihe niba umuntu arya ibintu biri acide, twabonye yuko nyine kugira ngo amaraso agumane iriya pH, ze minero cyangwa se imyunyungugu iri muri organe z'ingenzi, haba ubwonko, ku mutima n'ahandi hose, no mu magufa cyane cyane, izo minero zivamo zikagenda akaba arizo ziturukamo intungamubiri zituma ariya maraso agumana iriya pH. Ibyo nibyo twabonye ubushize. Noneho twabonye nanone yuko pH ikindi kintu, iyo umuntu afata ibiribwa bitarimo pH ihagije, twabonye yuko nyine mu gihe umubiri uri gukora ku buryo pH y'amaraso igomba kuguma hagati ya 7.35 kugeza kuri 7.40, twabonye yuko hari utuntu ibyo bintu byaturutse nko ku magufa umubiri udashobora kubisya ngo bihinduke liquide cyangwa se bihinduke utuntu tw'amazi. Ibyo bisigazwa bimeze nk'utubuye dutoya nibwo bishobora kugenda bigatera za arthrose, nibyo bishobora kugenda bigatera kayu mu mpyiko, nibyo bishobora gutera AVC, nizo bishobora gutera ibibazo muri vésicule biliaire. Ibyo ngibyo nibyo twabonye ubushize mu magambo make. Ubundi twabonye n'ukuntu quercétine ishobora gufasha mu kugabanya acidité mu mubiri. Noneho icyo gihe yagabanya acidité mu mubiri, icyo gihe na za inflammation zikagabanuka. Ariyo mpamvu twabonye ko mu gihe twavugaga kuri quercétine, twabonye ko mu bintu ikora byinshi cyane ari anti-inflammatoire en general, nubwo ikora n'ibindi byinshi birebana ku ndwara z'umutima. Ibyo nibyo twabonye kuri quercétine. Twabonye uburyo nanone umuntu ashobora uburyo umuntu ashobora kwasosiya ibiribwa, ariko tubona mu magambo make cyane tuvuga tuti umuntu urwaye ashobora gufata ibiribwa arebye ku isahane ye %20 noneho z'ibiribwa biri acide, kuko nabyo byose si ukuvuga ko ari bibi. Noneho %80 z'ibiribwa bitari acide. Icyo gihe turaza kongera kubona izindi detaye. None ibyo nibyo twabonye. Umuntu utarwaye byo nta kibazo, ashobora gufata %30 kugeza kuri noneho %70 zikaba ari ibiryo bitari acide. Umuntu umeze neza cyane we nta kibazo, ashobora gufata %40 z'ibiribwa bya acide, ariko 60 bikaba ari bitari acide, ni ukuvuga bifite pH yo hejuru. Ibyo nibyo twabonye ubushize hamwe n'izi ngero twabonye ubushize. Twabonye urugero rwo gupima pH. Iyo video ntabwo nyine nabisubiremo. Noneho tubona na symptome cyangwa se ibimenyetso bya mbere navuga biri basic by'umuntu ufite acide nyinshi mu mubiri. Twabonyemo za acne, tubonamo kuribwa imitsi, tubonamo gukonja ibirenge, kugira isereri, tubonamo kutagira imbaraga, manque d'énergie, tubonamo kugira za allergies
ku biryo allergie alimentaire, tubonamo ibyo bita ngo panic attack, tubonamo za crampe surtout nko ku badamu bagiye bari hafi cyangwa abakobwa bari hafi kujya mu mihango, tubonamo kubaronoma, ibintu bari nko kubyimba mu nda. Ibyo nibyo ndi kuvuga nihuta. Ubundi ni ukugira biriya bintu bita ngo brûlure d'estomac, ukumva ibintu bishyushye bigenda bizamuka bituruka mu gifu, bamwe akavuga ngo nta sida iri kuzamuka. Ikindi twabonyemo na za constipation, kugira inkari wumva zitwika kuri bamwe ukihagarika wumva bikurya, kugira uburibwe bw'umutwe, kugira umutima udakora neza, kugira ibintu bya mikisi ni ibintu bigenda kumera nk'ibimwira byinshi, bya congestion bishobora kuboneka muri voie respiratoire cyangwa se mu myanya y'ubuhumekero. Izo ngiyo akaba ariyo twabonye mu buryo ubushize, nkabanje nagira ngo mbega mbanze minyuremo noneho kugira ngo tubone igice cya kabiri cy'uyu munsi ku birebana na suite ya kiriya gice cya mbere. Hano rero ndagira ngo mvuge kuri symptome nanone, twarangirije ariko nkazivuga nirukanka. Ziriya ngo buto de fièvre, harimo abantu bagira ngo ziriya buto za depression burya nayo batubwira yuko ituruka kuri acide. Izi symptome zose ndi kubabwira ziri mu gitabo cy'umugabo witwa Theodore. Ntabwo ngewe ku cyanjye sinshobora kubasha kuzimenya, ni uwo mugabo niwe wagerageje kubyiga, noneho aduha detaye zirebana n'ibyo ngibyo. Ikindi nanone ni ukugira za migraine no gusinzira nabi, manque de concentration, hariya ngo perturbation d'odorat, kugira ntuza kumva uburyohe bw'ibintu bitameze neza, ngo harimo n'ikibazo cyo wenda no kutumva no kumva ukumva no kugira ngo kutumva neza, nabyo ukumva nabyo bikiri ingorane. Hari ikibazo cya asima, nk'uko mubizi asima kenshi abantu benshi babroke na ziriya za mikisi nyinshi, kandi izo za mikisi zirengeje izo dukeneye, ni cyo kibazo nacyo kiba gihari. Bronchite, hari ngo rhume de foie, ukumva mu gutwi harimo ibintu by'urusaku. Ikindi ni hano ngo infection virale zirimo na za grippe n'izindi. Izi ngizi ni izindi symptome nazo dushobora kubona kuri no côté droite mura, cyangwa se ni iburyo. Nkuko nabyandikuraga mu Cyongereza nabirekeye uko biri, ntabwo nigeze mpindura. Ibindi hano iyo nari nsimbutse ni nka kwa kundi biriya bavuga ngo kubyimba. Urabona kenshi hari ijya kubona ugasanga nk'umuntu hari kugenda abyimba ahantu, ibyo bita ngo swelling, cyane cyane bikunda kuboneka nko ku ruhande ahantu hari igisebe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Izi ngizi zikaba ari symptome za kabiri. Noneho symptome zindi zikurikiraho bita bavuga ngo ni intermediaire cyangwa se bwa kabiri, ngo ni infection bacterienne. Mbega murumva ni ibintu bya infection bigomba kugenda byiyongera. Infection bita ngo fongique, nabyo ni ibintu biza, cyangwa se kugira ibimeme, ibintu nk'ibyo ngibyo. Harimo n'abagira ibintu ngo byameze nyine nka champignon mu myanya ndangagitsina. Ibi byose nabyo ni ibintu bigereranya na acidite nyinshi mu mubiri, ibintu by'uburemba, ibintu hano batubwira ngo infection urinaire, gastrite, colite, chute excessive de cheveux, mbega gutakaza imisatsi cyane, ngo psoriasis, endometriose. Endometriose ndumva ari hariya niba ari nyababyeyi cyangwa se n'ingobyi, mu gihe igenda iva isa n'ishinguka cyangwa se iva mu mwanya wayo. Hano batubwira ibintu ngo begeyoma ikabije, ibintu by'igihebe. Ikindi batubwira ni angurudisoma, epicotoma, hano mu Cyongereza bakatubwira ngo numbness tingling. Ahangaha menya nk'igihe uba ushobora kuba numbness, ushobora kuba utari kumva, usa n'ugize ikinya ntiwumve, ukumva akaguru kawe utari kumva neza, ugira ngo hari nk'ikintu cy'ikinya. Noneho ikindi batubwira ni za sinusite, nazo muri signe intermediaire. Noneho rero hari symptome baba ngo ni avance, ni ukuvuga zikabije,
nazo zerekana ko umubiri ufite ibintu bya acide byinshi. Izo symptome rero zikabije ni hano batubwira ngo maladie de Crohn, iyindi ni ngo schizophrenie, nk'ibintu yenda nakwita nk'ubusazi cyangwa se kuba trop perturbé, apprentissage des activités, kutabasha kwiga neza. Hari niyo bita ngo maladie de Hodgkin, iyo ntabwo nyizi, ngo lupus erythematosus ntabwo nyizi, ngo bavuga ngo systemique. Noneho sclerose en plaques, iyi ni indwara nk'uko mubizi hano bajya bakundikira ibintu bya televiziyo, mujya mubona bakunda gukoresha harambe bashakisha amafaranga kugira ngo babashe gufasha abana barwaye ziriya ndwara ya sclerose en plaques. Iyindi niyo bita ngo sarcoidose. Sarcoidose ntabwo nyizi mu by'ukuri. Arthrite rheumatoide nayo iyo ngiyo ni bita myasthenie gravis, ntabwo nyizi. Iyo bita ngo cyclodemie ntabwo nyizi. Leucemie nayo nk'uko akenshi muyizi nayo bajya bakunda muri televiziyo bakunda kuyivuga cyane. Ikindi ni igituntu, tuberculose n'izindi ngo tous les autres formes de cancer cyangwa forme zose za kanseri z'amoko anyuranye. Iyi ngiyi niyo navuga ziri symptome avance kandi n'indwara zikomeye akenshi ziza zitinze. Akenshi rero nk'uko mubizi ku bintu birebana na pH cyangwa se ibintu birebana n'ibintu bya pH cyangwa ibintu bya rikare, ndagira ngo nibutse yuko en general nk'uko yenda benshi mubizi, nk'iyo urugero dusanzwe tumenyereye, iyo umugore asamye, ibintu byose byiza biri muri we bishobora gufasha umwana kumukingira cyangwa ikintu cyose bifite pH nziza bimurimo, biragenda bigasayidira urusoro. Noneho urwo rusoro rukaba rufite ibintu byangombwa byose ku buryo umumama iyo atwite, ikibanza cya mbere mu byo ariye ni igifasha umwana we akaza nyuma. Ariyo mpamvu par exemple hano nubwo numva dushobora kuba twarabonye ubushize, ariyo usanga nk'abadamu kenshi bagiranuze cyangwa se isesemi bakaruka cyane. Kuruka ni sinye y'intuza ni sinye ya mbere iterwa no kubura, ni sinye iterwa no kuba umuntu acidité iri kuba nyinshi mu mubiri. Ndibuka hari umuntu wari ufite ikibazo cyo kuruka cyane ndetse ari no ku bitaro rwose, ariko icyo gihe nza kureba biriya bintu bikungahaye kuri pH nka biriya za chlorella. Icyo gihe mwohereza ibinini bya chlorella. Ibyo binini bya chlorella nibyo mu by'ukuri byamufashije ubuzima bwe bumera neza. Ibyo bintu byo kuruka ndetse biza no kugabanuka, byerekana yuko mu by'ukuri hari ibintu bimwe na bimwe bishobora gufasha. Turaza kureba ingero mu kanya z'ibintu bimwe na bimwe bifite pH yo hejuru bishobora kudufasha. Iyi taburo ndagira ngo nyitindeho gatoya kuko ni taburo y'ingenzi nifuza ko tureba. Yenda bamwe mushobora kuba mwarayibonye cyangwa se munayifite, ariko ntabwo nakwavansa cyangwa ntabwo nakwegera imbere tutabanje kuyireba. Hano muri make icyo nshaka kugira ngo turebe cya mbere ni ukureba acidité iri mu biribwa. Acide iri mu biribwa uko imeze, n'ibiribwa dushobora kurya noneho acide ikaba nyinshi cyane, ugasanga mu buzima bw'umuntu ari gufata acide nyinshi cyane. Yenda mbere yuko ngera ngaha reka ndangize ibyo nari kuvuga mu kanya birebana n'uruhinja. Iyo ukuntu ruvuka ari kare cyangwa se navuga ruvuka ari kare, ni ukuvuga rumeze neza muri rwo pH imeze neza, ariko uko urwo ruhinja rugenda rukura rukaba agakambakamba, agatangira akagenda akirukanka cyane. Icyo gihe uko yirukanka nuko aba afite mu by'ukuri energy. Izo energy nazo ni byiza, umwana aba ameze neza, ariko uko umuntu akura akagenda afata imibirire itariyo, niko acidité zitangira kugenda ziyinstara mu buzima bw'umuntu. Umuntu yagera mu myaka 40, 50, indwara zigatangira kujya zigenda zimanifesta ziza ari nyinshi, kandi mu gihe akiri mutoya indwara zari nkeya. Urugero ruri simple dushobora gufata n'ubu ngubu
nuko par exemple nk'uko mubizi muri kino gihe cya covid izambaguza abantu bakuru ariko abana ntabwo bazambaguza cyane. Ni ukubera n'icyo kintu ko umubiri wabo ugiye ufite ibisigisigi bya rikale bagiye bahabwa n'ababyeyi babo, cyangwa noneho bakagenda babita buhoro buhoro bagera mu myaka 30 bikaba bitangiye gutakara, bagera muri 35 uburwayi bukaba butangiye kwinsara 40 gutyo 60, noneho ugasanga yenda umuntu bisaba ko aba ari ku miti igihe kirekire cyane, kubera yuko uko umuntu akura nyine niko energy zigenda zitakara, nako pH cyangwa se ibintu biryarikare biri muri bigenda bigabanuka. Hari ibyo umuntu yakwitenda ngo izire normal yenda y'umubiri, niba nabivuga gutyo. Noneho rero reka ngaruka ahangaha ku bya acide narindi kuvuga. Hano handitse ngo heavy protein, ni ukuvuga hari proteine ziri amoko abiri. Hari proteine bavuga ziri lourd, cyangwa se navuga ko ziremereye cyane. Izo proteine rero ziri lourd cyangwa ziremereye cyane, umubiri ntabwo uzasimira mu buryo bworoshye. Icyo niyo kintu cya mbere nagira ngo tubanze turebe. Hakaba na proteine bavuga ziri leger cyangwa se ziri light. Izo proteine ziri leger cyangwa se ziri light nazo turazibona hano. Noneho rero iyo ufashe proteine ziri lourd, ni ukuvuga proteine zituruka ku nyama. Hano bari kutubwira ku nyama, yaba inyama z'amatungo ndetse n'amafi. Izo proteine izi proteine ziri lourd cyangwa se ziri heavy nk'uko bari kubivuga, iyo ufashe amafi cyangwa se ugafata inyama, hari ikintu kindi navuga gikurikiraho. Ikintu gikurikiraho cya mbere nuko izi proteine nk'uko mureba hano uno murongo hano gutya, iyo ubifashe ukagenda ugafata ya mafi cyangwa se ugafata za nyama ukaza ukazirisha ibi byo kurya biboneka hano, ni ukuvuga refekira. Noneho izo fekira ukazifatanya na bya bindi twigiye tubona 8 bitandukanye, zaba ingano z'ubwoko bwose, zaba hano bakavuga ngo za pasta cyangwa amapizza nk'uko abantu bakunda kubifata, byaba ibirayi, byose mbega ibyo by'ingano byose ukabifata n'umuceri nk'ibyo ngibyo ukabifata ukabirisha, ukabifatanya nk'ano hejuru ukabifatanya n'izi nyama. Ibi ngibi iyo bifashe bikora icyo bita acide extreme, bikora acide extreme. Ni ukuvuga rero yuko niba umuntu atangiye buhoro buhoro ukagenda ubyimenyereza, cyangwa se ugakora ku buryo ibi ngibi ari nyama ni 50%, n'ibi ngibi ni 50%, umuceri gutyo uri kurisha ziriya nyama cyangwa se ucurisha amafi, ibyo ni ukuvuga yuko ni acide ikabije mu rwego rwo hejuru. Ariko icyo ngira ngo noneho turebe, iyo ufashe proteine cyangwa reka mbanze nsibi ngibi narindi ibi ngibi, okay. Noneho iyo ufashe proteine izi ngizi batubwira baziri leger, izi proteine ziri leger wamara kuzifata akaba arizo urisha noneho zafekera cyangwa se za graine. Ibi ngibi kubigiye twarebaga ibintu bya diabete, mwibuka bya bintu 8 twarebye, noneho ugafata ibi ngibi akaba ari byo uhuza byonyine. Ibi ngibi wifashe ukabihuza, icyo gihe bikora acide bavuga ngo iri slight, ni ukuvuga nayo iri gakeya, mbega acide nkeya, bikora acide nkeya. Ni ukuvuga yuko umuntu ufata zira proteine ziri trop lourd cyangwa se ziremereye cyane ashobora kugira ingaruka z'uburwayi bwinshi kuruta umuntu uri gufata izi proteine zidahambaye.
izo proteine zihambaye akaba zikura muri za noix, uzikura mu bishyimbo, mu masoya n'ibindi. Ahangaha ushobora kumererwa neza. Ariko noneho ugira ngo ushatse kugira ngo izi fekira ufata hano cyangwa se ibi binyampeke ufata hano bibashe kumera neza, icyo gihe icyo ukora nuko ubivanga n'ibi biribwa nka za brokoli, nka za seleri, nka karoti, lettuce, ukafata bimwe mw'ibi ngibi noneho ukabishyira kuri biriya bintu by'ibishyimbo. Noneho wamara kubishyira kuri biriya bintu by'ibishyimbo ukabasha ko wabifatisha na ziriya graine ziri hano ku ruhande. Icyo gihe rero hano gutya, icyo gihe hari ikibazo kinini usa naho uwukemuye, kubera yuko ubugabanyije iriya acide iri ntoya, ugerageje kuyinetraliza, ariko bitewe n'ubwoko bw'imboga n'ubwinshi bw'imboga nanone uba wakoresheje. Ni ukuvuga nk'ahangaha handitse vegetables cyangwa se hari imboga, ukoze ku buryo haboneka nka purusa 70 cyangwa se 80, icyo gihe ikibazo cya acide ariyo ngiyi hano ubugerageje kugikuraho, ubukigabanije. Ibi byose bikaba ari intuza, ari uburyo twebwe dushobora kugerageza ubwacu tukirwanaho kugira ngo mbega ibintu bya acidite umuntu abashe kubyigabanyiriza kubwe ku giti cye. Ahangaha icyo nashaka ngira ngo nsurinye cya mbere nuko twari tubanze kubona ziriya proteine ziremereye cyane. Ziriya proteine ziremereye cyane nizo tumaze kubona, ariko izo proteine ziremereye cyane icyo gihe twabonye ibyazo na konsekanse yo kuzifata. Noneho turongera tubona proteine zitaremereye zirireje cyangwa zirireje. None izo proteine zirireje tubonye uburyo ushobora kuzifatisha ibintu bya za fekira cyangwa se amaspaghetti, ingano n'ibindi, ariko ukabyongeramo imboga nyinshi, noneho na biriya bishyimbo, imboga na fekira zindi. Icyo gihe wakora balance nziza, ibyo kuri byawe bikaba nta kibazo bishobora kugutera. Noneho rero hari nanone tukiri kuri proteine, nk'uko mubizi proteine turazikenera. Proteine turazikenera kuko ntabwo umubiri ushobora gukira uburwayi cyangwa se gukira ntushobora gukira indwara mu by'ukuri udafata proteine. Ariko hari iyo proteine nyine tugomba kureba izo proteine turi gufata turi kuzasosiya n'iki kindi. Turi kuzasosiya n'iki kindi kugira ngo tumenye niba turi gufata ibintu bidufasha cyangwa niba turi gufata ibintu yego bituma twumva duhaze, ariko tugasiga yenda se hari icyo twangije mu mubiri. Noneho ndagira ngo ariko kuri izi proteine dufata zituruka ku nyama cyangwa se zituruka ku mafi. Izi proteine zituruka ku nyama cyangwa ku mafi nanone ahandi hantu mu by'ukuri twagombye kuzirinda cyangwa se umuntu akirinda iyi association cyangwa iryo vanga, ni igihe uzifashe wamara gufata ibintu by'inyama, yenda se wabivanze n'umuceri, warangiza ukaza gukora salade y'amafruwi. Salade y'amafruwi hano cyane cyane amafruwi hano batubwira ni ugafata nka za fruwi yenda zirimo ibintu bya stro cyangwa se zirimo ibintu by'ama orange nk'ahangaha. Icyo gihe ibingibi iyo ubifashe nanone hari umubiri wawe uwukoreye nanone acide iri extreme. Ni ukuvuga hari uburyo bubiri bwo kugira ngo umubiri tutume ugira acidite nini cyane, kandi acidite nini cyane ariyo nyirabayazana kuri inflammation. Kandi ubushe tukaba twarabonye yuko purusa 95% kw'ijana z'indwara hafi ya zose zituruka ku nuza kuri inflammation. Ni ukuvuga ko rero inflammation cyangwa se gufata ibiribwa nakwita anti-inflammatoire ni ukugerageza
kwitondera ibi biribwa bifite poroteyine ziri lourd cyangwa se poroteyine nyinshi cyane umubiri wasimira mu buryo bunagoye, ariyo amafi, inyama z'ubwoko bunyuranye uriye ubivanze n'amafuru. Ahangaha yenda umuntu ashobora kuzabidetaya mu kindi gihe kugira ngo umuntu arebe n'ayahe mafuru muri rusange ushobora kwirinda mu gihe wafashe ibintu by'inyama cyangwa mu gihe wafashe ibintu by'amafi. Icyo nicyo nacyo umuntu ashobora kugerageza kureba kugira ngo abashe nicyo umuntu ashobora kureba kugira ngo abashe kugerageza kuba afite ibintu byuzuye mu birebana na information no mu birebana n'ibyo umuntu yifuza gufata nk'ibiribwa. Noneho rero ikindi ngira ngo turebe niyo ufashe nanone izi poroteyine ziri ruru, izi poroteyine ziremereye cyane, ukazifatisha ibintu bya brokoli, za seleri, karoti n'izindi mboga zose ushobora gufata cyangwa se by'amasalade, birakomeza n'ubundi bigakora acide nkeya, birongera bigakora acide nkeya. Noneho ufashe izi fekira, izi ngizi fekira, ibijumba, ingano n'ibindi, ukabifatanya n'izi za brokoli, ni ukuvuga yenda se washyizeho na za avoka n'ibindi, icyo gihe uri gukora pH nziza, ibiryo byawe iyo mvange yawe uri kuyigira alikare, bari guforoma alikare. Hano baravuga ngo alkaline forming, mbega uri guforoma ibintu biri alikare. Icyo ngiyo nicyo kindi umuntu ashobora kubona. Noneho rero mu by'ukuri nk'uko narindi kubivuga, nahereye ku bitera ingorane, ariko noneho reka njye ku bishobora kuduha solution. Ibishobora kuduha solution, ikintu cya mbere mu by'ukuri nk'uko mubibona, nta handi twabicikira. Solution y'ibintu birebana n'imirire yacu iri hano kuri fekira, mu gihe tuzifata, ikaba na hano, kubera yuko ahangaha niho honyine hashobora kudufasha kugira ngo niba ariho dushyize imbere cyane, kugira ngo imirire yacu ibashe kuba inoze kandi ishobora gufasha umubiri wacu, noneho ibyo turya ntibituberemo ingorane. Ikindi ngira ngo nanone mvuge mu birebana na solution, ni uburyo dushobora guteranya association cyangwa guhuza amafuru. Icyo hano ni ugufata amafruwi aryohereye cyane. Ayo mafruwi aryohereye cyane, hano batubwira banane, imineke iriya ihiye, nk'urugero bakatubwira izindi, batubwira hano ni za date. None izo ngizo iyo uzifashe ugakora macedoine yabyo, uyivanze na za pome, uzivanze na za poire, icyo gihe murabona yuko uba urimo nabwo ukemura ikibazo kirebana na acidite mu mubiri. Ahangaha nicyo nacyo umuntu ashobora kongeraho, ari mu birebana no kuvanga ibintu by'ibiribwa. Iki nanone ngira ngo turebe, ni ushobora gufata amafruwi arimo nka za citron, noneho ayo mafruwi arimo za citron ukayavanga ndavuga yenda kusa narura, wumva arafite nk'akantu ka acidite mu kanwa, ukayavanga na za poire, na za poire, ukayavanga na za pome. Icyo gihe nabwo uri gukora acide. Ariko ikintu cy'umwihariko kindi nanone ngira ngo mvuge, ni ugufata, reka yenda nongere ngarure ntuza neza kugira ngo mubashe kubibona, ni ugufata ano mafruwi cyangwa izi mbuto
izi mbuto ukaza zizenda gusa n'izisharira ukazivanga na ziriya nanone zisa naho ziryoshye cyane z'imineke nabyo bikora alikale mbega nibyo ni byiza kubiteranya. Ikintu cyitonderwa cyonyine, ikintu cyitonderwa nashaka kugira ngo mvuge nuko melo zitavangwa n'andi matunda. Niba ugiye gukora macedoine cyangwa se ugiye gukora salade ya ntuza ya melo, mvuge gutyo, ufata melo z'amoko anyuranye, izo melo z'amoko anyuranye ukazikata ukazivanga ukazirya ukwazo. Melo ntabwo zivangwa n'andi mafu cyangwa andi matunda cyangwa n'izindi mbuto. Ukurikije ibyo hano batubwira ngo ntabwo bigwa neza umubiri. Izo ni information nasomyemo hano muri ibi bitabo ngenda nkoresha. Ibi ngibi rero ni bimwe mu by'ukuri dushobora kubona, mu byo dushobora kwitondera mu birebana n'ibintu n'ibintu birebana na side ishobora dushobora kwiforoma mu mubiri wacu. Iyo ngiyo nicyo nashaka kugira ngo mbega mbashe kwerekana solution cyangwa se ibisubizo biriho mu birebana n'ukuntu ibiribwa dushobora kubivanga. Noneho rero ikindi na sinyara yenda mbere yuko mva hano kuri no tablo, nuko nanone gufata ibintu bya brokoli n'amasereri, ni ukuvuga imboga, warangiza ukazivanga n'amafruwi, aya mafruwi ya za pome cyangwa se ukaza kubirya nyuma, nabyo bikora acide, nubwo ari acide bavuga ko iba ari modere ibidakabije. Noneho niyo wongera ugafata izi mboga ukongera ukazivanga n'amafruwi na acide toujours, bishaka kwerekana yuko amafruwi n'imboga babambe amafruwi, yego amafruwi n'imboga ntabwo bijyana. Ariyo mpamvu iyo rimwe na rimwe tumaze kurya ni byiza ko tubisepara, tubifate byegeranye mu gihe tugiye kubifata nk'aho ari deseri, kugira ngo iyi acidite tuyirinde yo kugabanuka. Kuko nk'uko mushobora kubibona hano, ikintu cya fruit icyo ari cyo cyose cyangwa imbuto icyo ari cyo cyose, iyo kivanze n'imboga bitanga acide. Ibyo nibyo najyo ngira ngo turebe twifashishije ino tablo narindi kubereka uko ni tablo itanga resume nziza ishobora kudufasha kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza ibintu birebana n'ibintu bya acide n'ibitaracide. Noneho rero icyo nifuzaga nanone kugira ngo mbashe kuvugaho ni ikintu kirebana na pH. Nanone ibimenyetso, iyi mibare nabahaye mu gitabo cy'umugabo witwa Theodore, yakoresheje ibimenyetso, imibare iri hasi, ku buryo iyi ngiyi muri kubona yanditse hano, kugira ngo ube ufite igipimo cyiza gisanzwe, icyiza ni ukongeraho hafi umubare 3 kugira ngo ube umenye ubijyanye na ya tablo twahereyeho, ya tablo nababwiye irebana n'ibintu bya pH. Ni ukuvuga hano icyiza ni ukongeraho hafi umubare 3 kugira ngo uhure na ya tablo neza. Ariyo mpamvu izi ngero yatanze yazitangiye hasi, ariko nubwo yatangiye hasi biroroshye kugira ngo tubashe kuzifashisha turi kugerageza kwiga ibyo bintu birebana n'ibiribwa. Noneho hano nk'uko mwabibonye, graine dukunda gukoresha cyangwa se ibintu by'impeke dukunda gukoresha, mwabonye ko hafi ya byose ari acide. Niyo mpamvu hano ni ku bintu biri extreme ya pH iri extreme, ni ukuvuga urebye ahangaha waba urimo mu 9 hafi yenda no 9 n'igice n'ibijya hafi kugera mu 10. Ahangaha nta bintu by'ibinyampeke na bimwe birifite pH yo hejuru bihari, hafi mu 9 cyangwa 9 n'igice n'10 nta bihari. Noneho rero ibintu biduha pH yo hejuru by'ibiribwa by'ibinyampeke nabyo biri twakwita ko biri modere, hafi
8 n'igice kugera ku 9 nabyo nta kiribwa hano, nta rugero dufite na rumwe. Ikindi ku bikora ka acide gakeya, bambe kubikora ari kare cyangwa se pH iri hejuru ya 7 gatoya, nta na kimwe gihari nacyo. Ariko ibiri hano ibyenda kuba netre, ariyo mpamvu tuvuga kenshi usanga tuvuga ngo mufate ibi bintu by'imboga bambe by'ibinyampeke, ariko imboga nyinshi, ariko salade nyinshi, ariko isupu nyinshi, cyane cyane ndavuga isupu y'imboga. Noneho rero nibwo hano urugero baduha ni amarante ku bazikoresha, nizo graine na twavuga nziza, izindi nabakoresha mire, ibindi nabakoresha quinoa. Yenda hari izindi impeke umuntu ashobora kuzabona, nuko ntabwo nafashe izo nizo nafashe kugira ngo mbashe kuza gukora no presentation, yenda zose ntabwo nazirangije kugira ngo mvuge ngo namaze kuzisobanura neza, ariko izi ngizi nizo nabonye mu nyinshi nabashe gusoma. Izindi hano ni barrel, ntabwo nzi uko bazita mu Kinyarwanda. Murabona ko barrel ziri muri 6, ni ukuvuga ko na acide. Ngo corn meal hano ni ibintu bituruka nko ku bigori, nabyo biri muri 6. Noneho bibya rye ntabwo nzi ibyo ari byo, ariko nabyo ni na acide. Noneho umuceri wa basmati niwe wenda kuba uri kuri muri 5 n'igice, ariyo mpamvu akenshi usanga ari wo yo mu tugerageza gukonsema imiceri usanga tukunda kuvuga. Noneho ngo brown rice ni ukuvuga uriya bavuga ngo ni nka complet, nawo uri muri 5, nko muri 5 n'igice. Izi pH nanditse hano nabwiye ko ari kugenda twongeraho 3. Noneho sahaze nazo ziri muri 5 n'igice. Ibyo bita oats mubona mukora mu maporici nibyo nabyo muri 5 n'igice. Na whole wheat cyangwa se ingano ziri complet nazo ziri muri 5 n'igice. Noneho umuceri w'umweru ukaba uri muri 1 n'igice, bitewe ni kuko iba inyuranye. Iyi ngiyi ikaba ari ikintu nagira ngo mu by'ukuri nongere nsimbaraho mvugeho cyane, kubirebana na pH y'ibiribwa n'uburyo dukwiye kugerageza kubivanga. Ni ukuvuga yuko niba uzi ibiribwa biri muri 7 kugeza kuri 7 n'igice, ariko noneho waba ugiye gukosora neza na ya taburo twakoresheje, ibiribwa biri mu 9 n'igice kugeza hafi ku 10, n'ibiribwa biri kuri 6 n'igice kugeza hafi kuri 7, n'ibiribwa biri kuri 5 kugeza kuri 5 n'igice. Ibyo biribwa byo ndetse n'ibiribwa hano kuri twakwita ko ari netre, hano ibyo byose ushobora kubifata, wamara kubifata ukaba ubizi neza, noneho ukabyo ugira ku bwinshi. Ibi ngibi biri kuri acid forming byose, noneho ukaba ari byo ugira nka purusa 20 kugira ngo ubashe kuneutralize kombinazo yawe ibashe kuba imeze neza. Noneho rero ikindi ngira ngo nanone ndagira ngo mvuge kuri ibi ngibi nanone. Kanze gato mbanze nkureho bino ibintu nagize byo gushushanya. Okay, ikindi ngira ngo ndagira ngo nkomereze noneho ku bintu by'amafruit. Ibintu by'imbuto ni gitangaza, wa mugani ibi bintu Imana ivanga, Imana yari yaremye umuntu ngo azajye arya amafruit, bakabyandika mu itangiriro, noneho bakongera bakabishyira no mu byahishe bavuga ngo umuntu azongera arye kuri ya matunda nk'uko byari bimeze kera. Amatunda hafi ya yose afite pH nziza, hafi ya yose afite pH nziza. Amatunda adafite pH yo hejuru afite acide nkeya, ni ibyo bita ngo blueberry, cranberry, ngo plum na prune. Ayandi yose ni afite pH yo hejuru, ni ukuvuga ko umuntu ashobora kuyakoresha kandi ukabuze neza ukuri gufata amafruit cyangwa se amatunda yajya kumera nk'umuti. Noneho rero ntanze kwirwa nyasoma kuko nisemo gusoma aya ngaya
atanga acide kuko niyo makeya, niyo umuntu yenda yarakwiye kumenya. Noneho ibintu by'imboga nka kwa kundi navugaga nti imboga dukwiye kuzigira nyinshi, noneho ibifite acide umuntu akaba ari byo agira bikeya. Hano urugero murabona nk'izi mboga, izi mboga hari ikintu bita korabi. Korabi ni ikintu yenda ashobora kuza kukibereka mu kanya nyishukuye kuri internet. Ni ikintu cyiza gifite pH ijya kugera hafi mu 10. Noneho hakaba n'izi bita ngo kudzu roots cyangwa se by'ifarini. Izi ngizi kuzu, nacyanditse nabi, kuzu. Iyi kuzu ni ibyo nigeze mbereka mu minsi yashize, gihe nakoraga video ndi kuvuga ukuntu umuntu ashobora kuzamura pH y'umubiri. Hano iyi kuzu ni poudre nayo ukoresha kugira ngo nayo uri mu bintu by'ibyayi. Iyi ngiyi kare ni sukuma wiki, nayo murabona ko iri hafi mu 10, ndetse cyane cyane ikaba inakungahaye kuntuza kuri feri. Nko ku bantu bafite ibibazo bya feri, ahangaha ishobora kubafasha mu gukemura ibibazo. Hano ni ziriya bita ngo seaweed, ntabwo nzizi, parsley, ntabwo ndetse ndi kuko bazita mu Gifaransa cyangwa mu Gifaransa. Watercress nabyo ni ibintu byose mushobora kubyandika, noneho umuntu akaza yenda kureba nk'amagambo nyuma akareba uko biba bimeze. Ariko byose ni ibintu bitanga pH hejuru 9 n'igice hafi ku 10. Noneho icyo gihe bikaba bishobora kugufasha kunetraliza acidite iri mu mubiri. Ikindi ni asparagus ni asperge nazo ni nziza, ziri muri hafi 9, 8 n'igice. Karoti mbisi cyane cyane uzihekenye cyangwa se uzikozemo uzongeye muri salade uzikuzirapa, na za celery na dandelion. Rutabaga nacyo ni ikintu cyiza cyane, yenda abenshi nta mukiza, ariko ni uragihata cyenda kumera nk'ikirayi, noneho ukagiteka. Benshi nzi ko bakunda kubitekera nk'abana. Na za epinare, murabona ko epinare nazo ziri hafi mu 9, 8 n'igice. Ni ukuvuga ibi ni ibiribwa byiza ushobora gufata ukabuzi neza yuko uri gukora neza umubiri. Kuri hano handitse 5 kujya kuri 5 n'igice, ni ukuvuga aha turi mu 8, hafi mu 8, hejuru hafi mu 8. Ibi biribwa byose nashyize ahangaha nabyo ni ibiribwa biri hafi mu 8, nabyo byiza, birimo ibintu by'insenda, birimo ibihaza, birimo za radishi, birimo amatomate, ibyo bita turnip, ibyo bita za champignon, za lettuce, intoryi, ibyo bita ngo radish blanc, concombre, shikori, n'ibindi bita cauliflower. Ni ukuvuga amashu yose y'ubwoko bwose ari ahangaha. Noneho rero ibindi artichaut, za rubarube, nibyo bita ngo sau crown, ntabwo nzi ibyo ari byo. Hakaba noneho na champignon ziboneka hariya muri 7, izo ngizo 7 n'igice. Izo nisha biterwa na variete yazo. Ibi ari nkuko mubibona, imboga hafi ya zose zipfa ko ari imboga, nta mboga ikora, nta ruboga rukora ibintu bya acide na rumwe rurimo. Ni ukuvuga umuntu afashe ibintu by'amafrubi cyangwa se by'imbuto nkuko tumaze kubibona, ariko ntubirye vite bivanze n'izi mboga, umubiri uba uhaye ibyo ukenera. Ibishyimbo rero, ibishyimbo hari nk'ibintu by'amashaza, hano nabyo ni byiza, ariko amashaza ariya twakwita y'urunyogwe ari hafi mu 8 n'igice, 9 naho ni pH yayo. Hari ibishyimbo bita rima biri mu ntuza, biri muri 8 hafi 7. Za tofu nazo ziri mu 8, pH 8, 7. Iki bita hari n'ubwoko nanone bw'amashaza, yenda ubwoko bw'amashaza nabwo bushobora kuboneka mu 8 no muri 7, mu gihe hari ubundi baburi hafi hejuru ku 9. Noneho rero nibi biri twavuga z'amasoya, nazo murabona hano ko ari nziza, ziba ziri muri hafi 7, za nta kibazo ziteye, ndetse n'amata ya soya nayo bayavugamo hano. Noneho ibishyimbo bifite acide ni ibishyimbo bavuga ngo by'umweru, ibishyimbo
by'umukara byo bita pinto, mungo na zarantiye na kidine, ariko nubwo hano ari acide, na acide nkeya iririje, murabona ko bitaza hano ngo bize muri kabiri. Murabona ko ubu ngubu biri muri gatandatu, biba biri muri nka gatandatu n'igice, bikaba nta kibazo kiba gihambaye gihari. Inyama rero, inyama zo nk'uko mubibona hano ni akaga, kuko nta nyama cyangwa se ibintu bituruka ku mafi na bimwe biri na netre yibura, cyangwa se biri na acide ntoya, ahubwo byose biri muri gatatu n'igice cyangwa se kane. Ibi ngibi bikaba mu by'ukuri byose ari acidite navuga ihambaye ku birebana n'imiforumire ya acide cyangwa se y'ibiribwa, ukuntu biba bimeze mu birebana n'imirire yacu. Muri make ibi ngibi ni byo nifuzaga nonaha kubagezaho mu buryo bw'incamake. Yenda nshobora kuzashaka umwanya mu gihe kiri imbere nkaba najya muri detaye cyangwa se nkongeraho ibindi biburaho, kuko byose ntabwo nabashije kubishyiraho icyarimwe, uretse ko bitanashoboka ngo byose ubipresente mu kanya kamwe. Muri make ni ibintu nashaka kugira ngo turebere hamwe muri kano kanya, nkaba ngira ngo ndangirize hano. Niba hari ufite ikibazo cyangwa se icyo yakongeraho, ubwo umwanya ni uwanyu.